abasuhuje banu b'Imana mugira amahoro ngaho nanjye Imana irajyamagazeho izina ryanjye niryaririzwi oya sinari ukumenywa ariko warantangaje cyane ngo mwanya wanjye nakumenye izina habwe ikuzo mwami Imana yacu shyirwa hejuru gitare cyacu mwami yo nibutsaho wankuye numva ntinye gukomera kwawe humva warahabaye reka ngushime kubyinire naso nibinte warahabaye warahabaye reka ngushime mubyinire naso nibinteye hari abibeshya ahari bakagira ngo Dawidi yigeze yibagirwa yuko yari umwami n'intebe yari arimo ntabwo yigeze yibagirwa n'ukuri kw'Imana urumva ari abantu bagera mu ntebe bakagutamba bakabireka uko niko kugwa uko niko kugwa kwibagirwa uwo wavuye niko kugwa intebe Imana yakwicazamo iyo ariyo yose ngena guhaye urugero rwa Dawidi n'undi wamurushaga icyubahiro ariko hari ibyo yabonye yumva biramurenze yumva birenze intebe yicaramo hari ibintu Imana igidukorera haleluya hari ibintu Imana igidukorera ntitwongere kwibuka intebe twari twicayemo hari ibintu Imana igidukorera ntitwongere kwibuka abo turi bo tukava tumva Uwiteka nyiringabo we dore ni wowe wenyine haleluya abasuhuje banu b'Imana mugira amahoro ngaho nanjye Imana irajyamagazeho ndabasuhuje banu b'Imana mugira amahoro ngaho nanjye Imana irajyamagazeho oh my God my Lord my God yeah my Lord Help us, our God. Oh my God, oh my Lord. My God, oh my Lord. Help us, our God. Mungu wetu, Baba wetu. Mungu wetu, Baba wetu. Tusaidie kwa safari yetu. Tusaidie kwa safari yetu. Tusaidie kwa safari yetu. Yes, yewe mana. Hallelujah. Amen. Witeka dufashe mu rugendo. Yes, yewe mana dufashe mu rugendo rwacu. Dusaidie. Tusaidie kwa kwa safari yetu kwenda mbinguni. Imana idufashe mu rugendo turimo turagenda tugana mu ijoro. Umeze neza pastor? Ndaho ndashima Imana. Uyu muntu kuri kamera zacu yitwa Pastor Naphtal. Turakwakiriye kuri kamera zacu. Turabakiriye nawe tubasuje mu izina rya Yesu. Kandi twishimiye uburyo mutwakiyemo. Yego. Hano badukurikira bari muri Canada, bari muri America, Australia, Afrika, Iburayi basuhuze kuko ndiza ko bafashijwe kuko ni gake tubona abapastor abashumba bafite gitaremo bahimbaza Imana. Ndabasuhuje mu izina rya Yesu, amahoro y'Imana ababeho kandi witeka abahire kandi ahire ibyiza mutekereza byose mu izina rya Yesu. Amina. Amina. Turagushima yo kumeza kuri kibigano byacu ku Ngorano TV ndizera kumeze neza. Uya kwese subscribe turagushimiye. Otra ikora wayikoze ubone ibigano byinshi byagufasha kurushaho kufashwa guhembuka gukomera mu ijambo ubuhamya bw'abantu batandukanye. Kora subscribe unashireho like ushireho comment unakore share ubisangize abandi urabukoze umurimo w'Imana. Mbashimiye ko mudukurikira. Ndikubona uyu mupasteri Naphtal tumuhaye ikaze mwumvishe ko afite impano nyinshi uvuga gutumwa abanesha bamuzi cyane mu Rwanda mu byumba hagana mu mwaka wa ajya nyibutsa mwaka watagwa uvuga ubutumwa natanduka ndabyibuka no za nora n'ahandi henshi uje nduvura imidugo n'akangahe 99 n'akangahe 2000 n'akangahe kugeza uyu munsi wa none ese muzi cyagufashije kugira ngo ubigumemo kuko ugari kigiye kibirimo ukifite umwuka wo guca bugufi ugikorera Imana n'ukuri n'uwiteka Imana kuko hari benshi twabyirukanye muri ibyo bihe ntabwo byari byoroshye muri uru rugendo
ariko umuntu aravuga ngo nokubera Imana. Yego. Suko ibisitaza nibigusha bitabuze kuza. Ariko uwiteka Imana yagiye aturwanirira. Reka mvuge nka wundi wavuze ngo shobozwa byose na Kristo umpa imbaraga. Amen. Nangero yarahabaye ntiyatuma yuko mba umuhigo wa Satani uyu munsi wa none ndacyariho kuva muri iyo myaka yose. Kugeza n'uyu munsi wa none. Yego. Reka dushime Imana tuma gushima Imana turashaka kuza tuza guhimbaza Imana. Tugira ngo cyo guhimbaza badukurikiye twasa ngo tuza kuza kufatanya mu guhimbaza Imana. Aragira dufasha mu ndimi manyine atuyobora turirimba zitandukanye duhimbaza Imana. Muze kwa muri hafi. Turagushimiye mwami Imana yuko uri kumwe natwe kano kanya. Tugiye kufata umwanya wo kuguhimbaza. Tuvuga imirimo no kwa no komera kwawe turagushimiye kugiye guhembura imitima yacu urabana na pastor mu muri mugiye kumukoresha kuko agiye kwaga imbere tano igabantu benshi bihumbi byinshi kugira ngo amaso ubutumwa bwiza urakoze kubana nawe kabana badukurikira mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen amina yes ndaje nanye ngabane kumugisha nanye nsenga wundi usenga ari umushumba ariko niko kuri ariko nacyo bitwaye okay pastor ndaje ngo unyemerere ukuza kuyoborwa wakwicara wahaguruka ariko ndashaka ko duhimbaza Imana ukuyoborwa guhimbaza Imana igihe umuntu ahimbaza nyuma akongera akagira ikintu abwira abantu bite n'ikimuje muri mu guhimbaza ngaho jya mbere ufite iyo nanga Imana yego haye ngaho jya mbere icyo abantu bamuzeho pastor nda no mu pastori yo gushumu gitorero ariko kandi akaba ari umunyemano anu muhanzi afite indimbo zitandukanye nyinshi araririmba ikindi afite n'umuntu n'imano zo gufasha abantu mu bukwe mu bintu bitandukanye kuririmba kubasabira n'ibindi no kuyobora uko kwa MC ufite imano nyinshi banago umugisha rero mu mano ufite ashaka kwesha uyu munsi niyo kuririmba ubutataza kwesha niyo kwigisha ugigisha abantu kuri za abantu ufite yabize ubuhanuzi n'iki cy'umukazanda kubwira muranyemerera ari aga check indirimbo gatoya Munda kubanza kugira mbere yo kora ikindi kintu cyose nkavuga nti reka gace k'indirimbo nkaririmbe. Yego kujya mbere na cyose. Icyambere ndashiba Imana yuko mu mazina ari ku isi ntago umuntu atekereza ku izina ryanje nange ryaba rizwi. Ariko uwiteka Imana shimwe yuko nange izina ryanje ryamenwe. Rero icyo gitero k'indirimbo kiramfasha cyane ni gitero k'indirimbo igenze gakeya ariko ifasha ubugingo bwanje. Iravuga ngo Izina ryanje ni ryaririzwi oya sinarokumenywa ariko haranangaje cyane ngo mwanga wanje nakumenye izina izina ryanje ni ryaririzwi oya sinarokumenywa ariko haranangaje cyane ngo mwana wanje nakumenye izina Kumura yewe witinya hari byo navuganye nawe Kumura yewe witinya n'ubu ngikugendaho ayiwe Kumura yewe witinya hari byo navuganye nawe Kumura yewe witinya n'ubu ngikugendaho iwe urushye wehumura yewe witinya n'ubu ngikuje uguwe nabihumura yewe wihitinya n'ubu ngikuje uraruhijwe wehumura yewe witinya n'ubu ngikugendaho haleluya ndagira ngo mbwire abantu bahumure be gutinya uwiteka Imana ni nziza cyane humura witinya n'uyu munsi wa none uwiteka aracyakugendaho aho kandi najya ngo yahumuriza abo bantu rwose humura ikindi witinya n'ubu uwiteka Imana yaguhamagaye aracyakugendaho ako kabafashe mu izina rya Yesu amen amen haleluya kandi witinya witinya yaguhagazeho aracyakurinze buri kintu kiza ni ukurebera Imana mu byo yakoze kuta kwibera mu byo yakora icyo yakoze kirakomeye ku buzima bwo dukurikiye yakugereje aho ngaho uri kagubwa ubuzima urimo ikakurindira abana ikakurindira ubuzima bwawe bwa buri munsi humura witinya humura witinya nubwo stonoma ariko zigeze gute ziraziritse nugira ubwoba haleluya nangiye gufashwa nangiye gufashwa ni yawe indirimbo indirimbo ni yanjye ifite indirimbo nyinshi buriya muri no minsi ifite umushinga wo gutunga indirimbo bo ifite indirimbo nyinshi zigera kuri 100 uri bwo na gitari yawe uri bwo ntangiye kuba muri no minsi ni kugenda zishyira ku murongo kugira ngo ndebe yuko
zamenyekana kubwo ibihe n'amateka haraho tutagiye tugira ngo zimenyekane neza ariko muri iyi minsi turazihagurukiye kugira ngo abantu bakurikiye ino cano n'abandi bose bamenye yuko byanga bikunze mu ijuru hari Imana iri kubabwira ngo muhumure mwitinya ko kwiteka Imana aracyakugenda kandi abadukuje muza kubya cyane ubuhanuzi bukomeye ubukuri ubuhanuzi bukomeye muza kubyakira uretse indirimbo ubundi gato gato pastor umuntu uvuje pastor Naphtal ubundi mu magambo make ni muntu ki ni muntu cyenda amateka gakeya uko agiwana n'Imana magambo avunaguye hari indirimbo abaririmbyi bajya baririmba ngo umunsi mwiza nibuka nubona kwemereyeho amen hari n'indirimbo ivuga ngo turashima Imana yuko twavukiye ku ngoma y'umwami Yesu nyirimbabazi noneho hari igitero kivuga ngo iyo baza kuba badutafunira itabi turashima Imana yuko Imana yaduhaye ababyeyi beza muri make mu buhamya bwanjye bukeya ndashima Imana yuko ndu umwe mu bakuze babyanwa n'ababyeyi babo mu rusengero nta gihe nigeze ifata na kimwe cyo guta hano muri inosi shima Imana iyo ngeze imbere y'amaterano ndabwira nti ndashima Imana yuko mu myaka maze mvutse namye ndi muri uno murimo ni nabyo wahereyeho mbaza uti washubujwe n'iki ndakubwira ngo nukubera Imana ni ukuvuga ngo mu myaka yacu yose yabayeho yo kubaho kwacu twabayeho turi mu nzu y'Imana twabayeho dukorera Imana ntago rero nigeze ngira igihe cyo kuvuga ngo uyu munsi natanga ubuhamya bumeze gutya na gutya ngo nge nabaye mu nzu y'Imana nkorera Imana mvuka ababyeyi barimo gukorera Imana bavuna amatoro yose arimo hano muri no Kigali ababyeyi bacu no bagiye baba bakaza rusengero za Nyarugenge bavuna hirya no hino amaparuwase imidugudu iri ahangaha natwe dukomerezaho iyi midugudu ya hano yose dukikije ahangaha henshi ndashima Imana yuko mu boko yacu ari twagiye dukoraho kugeza kuri uyu munsi wa none rero nkiri muri urugo rugero yego ubwo nibwo buhamya abatukuye baza kubyumva neza avuze ngo imidugudu turi hafi nyango amenye hariyo turi ku Gisozi twicaye kuri Dove Hotel ubwo harimo za Gasabo harimo za Ntora harimo za Kumukenye harimo za Batsinda shyiramo za Jabana shyiramo za Gatsata shyiramo za Gihogwe shyiramo hirya no hino ndashima Imana ko hose aho ngaho amaboko yacu amaguru yacu natwe za kinamba hano hasi hepfo nahandi henshi cyane ubwo nibwo ababyeyi bacu baremaje kurangiza kujya gufata hariya za Nyarugenge mamumbyara Sabina abenshi baramuzi mwivuga butumwa katumbya mbyara Daniel abenshi baramuzi mwivuga butumwa dufata ibikapu tuzamukiyo za gihugu na za jamura turimo kuvuga ubutumwa bwiza hirya no hino mu gihugu twararengaga tukajya mu babyitaga amaperefekturi icyo gihe tukagira tukavuga ubutumwa bwiza isengero zikubakwa Uwiteka Imana rero dukoresheje mu buryo bumwe cyangwa ubundi kugeza n'uyu munsi wano twumva nta gucogora dufite nta ntege nkeya dufite mu kuba twakorera Imana Imana ishimwe akandi karirimbo twongeye dutaramye akandi kawe kamwe na kandi kunyubanza ariko akandi karirimbo yaba kawe cyangwa akabandi twongeye dutaramye bo hari akaririmbo ngira ngo nigisheho abantu icyo bita isi abantu bareba isi ariko mu byukuri si ikintu abantu bareba mwisi bakumva birase mwisi bagize gute ariko nyamara igihe cyagera bajya kubona ukabona isi irabagarutse mfite rero indirimbo zo guhimbaza Imana ariko mfite n'indirimbo zo kubwira abantu ububi bw'isi ko batagomba kuyishinga ahubwo bakamenya yuko Uwiteka nyiringabo ari we wenyine ukwiriye kwiratwa rekana ko nkabacishirizo gakeya mukumve ntakundi Mumbara washaka ya kubaha Imana washaka ya kubahumure ninaho ibyinsi nigatebe gatoki umunara akigacyane akabato kiteri cyangwa senjeneri yagira ngo yitangiriye akazi urupfuru kaza weruka mugubanura hayo yize yose agashiriraho abamutegereje bakabihombera mo burya kubakwiza kuba mu ntambara iyi si mama kubakwiza washaka yakwizera Imana kubakwiza nigatebe gatoki yego u
mbuna kaba wati wala doye utakuse Ichami mana ngabonu otu wargu wakana Munga maimbe wajakunga ngobja chienmo Abo murunga noka nguwate ishoti Midati veshita nikalizana Ibjaruru bobiga induka hibindi Kandu bona menye ko yikururi yikishi Ugakindunga ngona we yabigezeho Abo murunga no akaba bateye ishoti Bidatinze ngo yagize impanuka Ibyo yavuze kikamusezerera ku isi Abo yubaseho bakamufasha mu bwago Burya kuba kwiyisi bashaka yakwitonda Mama, Isireho nabwo ari yo kwiringirwa iyi si si yo kwizerwa twagiye tubona abantu bakomeye bari bakomeye cyane mu buryo burenze bazi ku isi bayifashe bazi ku isi bayirangije ariko waje kubona ukabona mu gitondo isi irabahindutse niyo mpamvu rwo twavuze tuti nyamara iyi si uwashaka yakwizera Imana niyo mpamvu nko kwabimbwiye njyewe nzakomeza nibere mu Mana kuko muri Yesu harimo ibanga muri Yesu harimo kubaho muri Yesu harimo byose numva rero ntava kuri uwo mwami wanjye witeka Imana baho umugisha mu izina rya Yesu badukurikiye mwese mukomere ku Mana kuko iby'isi byo ni gatebe gatatu amen nizere ko muri cyo no butumwa kandi navuze ngo mubwakire nk'ubuhanuzi kuko uyu mu pastor uyu mubyeyi turi kumwe n'uyu ubigumana igimukoreshamo kandi byavuze bikagenda uko ngoko isi na munoza igira niko bavuga isi ni gatebe gatoki nakerekezo uyu munsi umuntu abari hejuru ejo akaba hasi uyu munsi umuntu agera aho yangaruhutse ya ni magambo umuntu wese ageze sanga ari indushyi yahageze ubuzima bw'isi bwose ni ukuruha umuntu aratunga kumva ararushye kandi atunze sindi ubibona fast umuntu akaba atunze ugasanga ararushye ukabona ararushye ukabona ni indushyi ni indushyi kandi umuntu afite ibintu atunze ntacyabuze rero uburuhukiro dufite muri iki gitaramo kimwe ubucyo dufite ni Yesu Yesu niwe buruhukiro bwuzuye niwe karitsi nziza yo guturamo umuntu mutuyemo batuye ahantu heza hatari amanegeka hatari towa hatari iki aheza afite umutekano atagira umutingito mu Rwanda yemeye umutingito mino minsi irahari irahari ariko muri Yesu nta mutingito ubamo Yesu harimo nyine byose pastor kugira ngo tuzogana ku musozo ndagira ngo ngiye tukomeza ufate na kandi kandi ndirimba karimbo magazi habwi kuzo mwami mana yacu shirwa hejuru gitare cyacu mwami yo butsaho wankuye numva ntinye gukomera kwawe humva warahabaye reka ngushime kubyinire naso nibinte warahabaye reka ngushime mubyinire naso nibinte ye ndabyibutse jye warahabaye ndabyibutse ni wandetse data nagiye mbona ukuboko kwawe nabonye kugira neza kwinshi iyo mbikuruye byose mana numva nabyina zigatizazo iyo mbikuruye byose mana we numva nabyina zigatizazo kuko mwami mana zantabara nicyo gituma ntafite ubwoba mfite ubwishingizi bwa burundu nibizaza byose azitwa imana
wagiye ungwana hore kangushime nubutahuza ndwaneho data umva wagiye ungwana hore kangushime nubutahuza ndwaneho da warahabaye warahabaye kangushime maze nkubyinire raso nibi ne warahabaye warahabaye kangushime oh kubyinire naso nibi nte ye tasani bidutere kuvuga imana yacu rero hari abibeshya ari bakagira ngo Dawidi yigeze yibagirwa yuko yari umwami n'intebe yari arimo ntago yigeze yibagirwa n'ukuri kw'Imana urumva ari abantu bagera mu ntebe bakagutamba bakabireka uko niko kugwa uko niko kugwa kwibagirwa wovuye niko kugwa intebe Imana yakwicazamo iyariyo yose ngena guhaye urugero rwa Dawidi n'undi wamurushaga icyubahiro ariko hari ibyo yabonye yumva biramurenze yumva birenze intebe yicaramo hari ibintu Imana igidukorera haleluya hari ibintu Imana igidukorera ntikongere kwibuka intebe twari twicayemo hari ibintu Imana igidukorera ntikongere kwibuka bo turi bo tukava tumva Uwiteka nyiringabo we dore ni wowe wenyine haleluya ubundi rero uko niko gukunda Imana njewe numva ntahana Imana izangeza hatuma nibagirwa aho yankuye ngo nyitambire uko niko ndemye uko niko nteye mu mamiliyoni yose izampa mu mazu yose izampa mu bindi bitunzi bwose izampa ariko nta ntebe izigera nyicazamo ngo nzibagirwe utambire Uwiteka ngo nibagirwe aho yankuye Imana ishimwe ya Imana iguhe umugisha Pastor Naphtal kutamba kunezerwa Imana kubyina anekeje ko badukurikiye baguwe neza cyane na amahirwe kwa tugufite uri umupastor kandi uri hambo uca bugufi ukabyinira Imana abandi bafite amatete imwe n'imwe nayo ufite hari igihe nyine bahera mu kwambara ikote ariko ugasanga ibintu byo kubyina no gutambara ntabwo babyumva iki kintu ugasanga ikibazo ndagenda ugira ubutumwa utanga tugana ku musozo tuzongera tune ku Ngorano TV mu biganiro bitandukanye wigishe tuzatugukenera kenshi kandi nikeza ko baduwa bakunze ubigo cy'uwahamagaye baza gushyira comment hasi mu biganiro waduhaye bakagenda batubwira uko wabyakiriye biraba ari byiza ndagira ngo ugire ubutumwa utanga ushobora gusoza usimba karirimbo wakwifuza ushobora gusoza usengera abantu ushobora gusoza ugira icyo uvuga icyo wakwifuza cyose kiri ku mutima ikintu nakwifuza nagira ngo mbwire abadukurikiye dushobora kuba muri uno mwanya dukurikiwe n'abantu bari mu byiciro by'uburyo butari bumwe bari no mu bibazo by'uburyo butari bumwe hari ikintu njya nkunda kubwira abantu nkabwira ngo Imana yabwiye Gideoni ngo haguruka uko imbaraga zawe zingana ni nayo yabwiye Eliya iramubwira ati genda uhungu ujye ukagezi hariya aho nzagutungira kandi izo mana ntago ari ebyiri ni Imana imwe ndagira ngo mbwire abantu bari mu bibazo byabo uyu munsi bumvaga hari yuko Uwiteka yakagombye kuba hari icyo akoze uyu mwanya humura nyuma y'akagezi humura nyuma y'umupfakazi w'Iserafati nyuma yaho hari ukugenda kuri uriya musozi ibintu bigasobanuka icyo kintu abantu nibakimenye yuko yabwiye Gideoni ane yabwiye Eliya abanye na Eliya mu rwihisho ariko igihe kiragera Imana ikagukura mu rwihisho ibintu bikagenda gute ibintu bigasobanuka ibintu bikagenda neza nagira ngo mumurize abantu b'Imana ni muhumurize abantu banje yewe ugowe we yewe ufite ikibazo kimeze gite mu ijuru hari Imana kandi hari akuri uriya musozi ni ukuri ko Imana yo mu ijuru uraje wahurire n'Imana numvaga ari ikintu nabwira abantu hari igihe cyo kuba umuntu yagaburirwa n'igisiga igikona akarege umuntu yo kugira ibisaga rero twumva yagaburirwa n'igikona ahumure nahumure nahumure Pawulo yaravuze ngo niyi dukomeye sinayi twomora nitwomora ngo kandi ngo impamvu duhumuriza ngo natwe niko duhumuriza abandi haleluya umushumwe twahawe n'Imana haleluya ruba Imana ikoresha ihumure yaduhaye ngo duhumuriza abandi yumvikane ko dukurikije mu bintu bikoye cyane bikumukome no kugira ngo Imana ibone ko imusaka yihumure abone ko abesuka ku bandi reka nkubwira kandi kantu keza buriya umuntu wahimbye imodoka yumvaga ahimbye igikoresho cyo kugira ngo kivane ahantu abantu hamwe gihita kibageza ahandi direct ariko mu kuyikora ntago yibagiye ikintu bita feri muri feri rero iyo murafashe feri ngo abahagaze gakeye aho ni abarokore benshi cyangwa abantu b'Imana benshi bacikira intege kuki atakoze imodoka ngo ayijyane ihita igera hijya direite ahubwo akibagirwa akibuka yuko atagomba kwibagirwa feri niba aka kanya mu byifuzo ufite harimo feri niba mu bibazo ufite ubona harimo feri ariko humura mu kanya gatoya Imana iraje imodoka yongere ihaguruka igende nicyo nabwiraga abantu b'Imana ngo bakomeze bihangane urakoze no soza basengera mu masegonda make mu izina rya Yesu rifite imbaraga n'ubutware
Mana data dusengiye abantu bawe bari mu bibazo by'uburyo butari bumwe. Uwiteka nyiringabo reba bafite ibyifuzo bakunje kugezaho kugira ngo muri uno mwanya ubwo izina ryawe rigera ryongeye kuba aha hantu uwiteka ubagenderere. Reka amaraso ya Yesu abe ku bantu bawe kandi ibyo wasezeranije ubwoko bwawe kuva kera muri uno mwanya bisoresha imbaraga zawe. Ndifuza yuko uyu mudiho no kugutambira tugutambiye muri uno mwanya kubugiye gusubiza bagiye gufatanya natwe kugira ngo tukubyinire kubera kuri Imana. Turagushimye turaguhimbaje ryo kubwo kugira neza kwawe kwinshi nuko abatwumva bari hirya no hino ukomeze uba umugisha utagabanije mu izina rya Yesu rifite imbaraga n'ubutware. Amen. Ndagira noneho tugushima ariko utanga nimero za telefone. Ubashaka kuvugisha abe ya Murakoze. Nako turabashimiye abadutumiye mu izina rya Isimani wa umugisha utagabanije. Nimero za telefone zacu kubakenera ko batuvugisha ni 07788 4862. Ndasubiramo 07788 4862. Abakoresha wenda indi nimero ni 07788 4862. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu. Tuzakomeza tubane namwe muri ibiganiro. Murakoze, Imana ibahe umugisha. Arakoze cyane. Yitwa Pastor Naphtal, tumushimire cyane. Ni umuhanzi, ni umupasiteri, yashumbye itorero, ni umunyemano, afasha abantu mu bukwe n'ibindi byinshi cyane. Afite impano z'Imana nyine. Turagushimiye cyane. Imana iguhe umugisha, kwemera ubutumire bwacu. Ake turabashimiye. Wowe dukurikiye ku Ngwano TV, turagushimiye. Kora subscribe n'ubu utarayikora. Zobu n'ibiganiro byagufasha nda kugenda ushobora gukura mu mwuka mu buzima bwawe ndetse n'imuguro zitandukanye z'abashumba z'ababyeyi z'abantu bafite impano zitandukanye. Unashireho igitekerezo uduhe comment y'ibyo tubagira tubagezaho icyo twahindura cyo twako cyo tuvuza twazaganiriza abantu utubwire icyo wifuza kuko tubana ku bwawe. Ikindi kandi ube wabisangiza kandi ukoreshe ya ushyire na like. Urakoze cyane kubana natwe, ukomeze kugira ibihe byiza aho uri hose. Amen. Amena.